hari giye byigeze kumba ngiye mwivuga butumwa ibaze ngiye kuvuga umotara ntwaye ni navuba nantu biti bugesera antwaye ngeze ku marembo y'urusengero neza itakora ni kubita hasi kandi ndagarara imbere y'abantu ariko ni nko kumenya ubwenge mbo ni nko kumenya ubwenge ariko ubwenge nari mfite navuga ko ari ubw'inyamaswa n'abantu zaburi nshya ndagusuhuje mu izina rya Yesu wowe wahisemo gukurikira zaburi nshya uyu munsi amahoro y'Imana be kuri wowe nitwa Pamphile usabye Yesu ndi kumwe na Thierry Jaba kuri kamera nkuko mubibona turi kumwe no mubyeyi nkuko bigaragara kandi n'umuntu mukuru nagira ngo tumuhe ikaze tumwakire asuza dukurikiye anabibwire ni karibu mu izina rya Yesu murakoze cyane ya ndabasuhuje mu izina rya Yesu ni mwawe ni Imana Chantal ku izina abanzi ni mwawe ni Imana ni Chantal Vioyiki ya murakoze cyane ubwo ko ufite amazina atatu se nukubera iki bamwe bazi kuri Chantal Vioyiki abandi bazi muhawe ni Imana ya murakoze cyane Vioyiki ni ry'umugabo wanyu mbese ni isezerano Imana amaye ndo mukobwa ubwo rero nitwaga Vioyiki Chantal n'ubuhamye ubwo Vioyiki rero nyine ni Chantal Vioyiki ariko ubonetwa mawe ni Imana Chantal reka nkwakire dusengere noneho kuko umbwiye ngo n'ubuhamya niho tujye guhera tuganira urakoze murakoze cyane mureke dusenge uri data wa twese uri umurengezi mwiza uri Elishadayi Imana itinda kurakara ituyayirengeye twongeye gushima no kuguhimbaza kuba twabyutse bikemera si ku bwacu ahuko nimuwe n'urukundo atugiriye ni wamamare mana turagushimye rekubane natwe kandi dushigikire twambika imbaraga uturengere kukuru uwiteka abazumva iki kiganiro kizagiraho kibakura kigire naho kibageza tuguhaye karibu na karamima kandi ukomeze kubana natwe twamaganye kirogo ya mu izina rya Yesu amen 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 hanyuma rero Chantal tugiye kuganira ku buhamya bwawe ariko turahera kuri iyo mpamvu y'amazina nawe ubwawe ariko ubanza ariko gucanga yo iki Chantal ya murakoze cyane ya ubundi mbo amazina nyine ubwo urukumva ni cyagiye nari ndi mu buzima bubi none Imana irambwiye ati mwana wanjye nubwo uri mu buzima bubi nzaga umugabo utabihoye iki mbese nitwaga Vioyiki Jambi ubwo ni Vioyiki Chantal kuyasobanura sinjya nkunda kugira mbere nitwaga Chantal ubwo ni Vioyiki Chantal noneho Vioyiki nza kuryanga numvise ari ry'abagabo ndaryanga niyita mawe n'Imana Chantal aba ari byo nanabatizwa noneho nise mawe n'Imana Chantal ngiye gusenga Imana irambwiye ati rero izina nakwise wararyanze ikimenyetso uzajya ikigari ubwo yabimbwira ndi igisenyi ubwo duciyemo hagati ubuhamya irambwiye ati uzajya ikigari nzaguma abo witwa Vioyiki utazitwa Vioyiki ntuzamwemere ya ubwo rero niryo zina Vioyiki nyine ari ryo bamagara Vioyiki Chantal irangamimerere wanditse nkuko witwa nde mwirangamimerere ni muhawe n'Imana Chantal no kwindangamuntu ubwo ni muhawe n'Imana Chantal hanyuma nagira ngo dusubire inyuma none dutangire ubuhamya tubugendeshe uko bukwiriye kugenda kugeza uyu munsi ahari we na byadusaba imyaka ingana n'iyawe ariko hari ibyo turi bujye dusimbuka yego ya murakoze cyane ya ndizera ko si ubwa mbere ubuhamya bwanjye bamwe hari ababuzi ariko nibwo bwa mbere nakwicara aha ya nibwo bwa mbere nitwa muhawe n'Imana Chantal nk'uko nari mbivuze wa mama ukunda gutanga ubuhamya ko yarezwe n'ingaryi yoswa nayo namenye ubwenge nisanga mu ishyamba naje kuzanza mu Kariwondi wamenye ubwenge wisanga mu ishyamba byahe ya ishyamba sinarimenya kuko urukumva amenye ishyamba namenya n'igihe banariyemo nkamenya n'imyaka mfite mbese ishyamba sinamenya ngo niri niba ari rya gisenyi niba ari mu birunga mbese nanjye nago namenye ishyamba iryari ryo ngo nta nuguze igihe wavukiye ntago nzigiye navukiye wararebye uhita wimajina uti ariko ufite umwaka wanditse ko wavutse ya umwaka nanditse nagereranyije mu kigo cy'ipfubya banjyanye narabajije kwa kuntu umwana azanzamuka ndavuga ati se navutse igihe kingana iki barambwira ati ntago tukizi gusa twagutoragwa naha ariko bageze muri iki kigo cyenda kangahe cyenda kane
ubwo rero mpita nkurikizaho nandikaho 94 ubwo nibyo nafashe ngo none si imyaka wabayeho mu ishyamba ni nayo tugiye guheraho wabaye mu ishyamba gute byagenze gute ababyeyi baye bagusize mu ishyamba kubera iki murakoze cyane hari igihe umuntu atanga ubuhamya nawe nyir'ubwite kubyakira bikamunanira ariko burya ubuhamya imana iyo yashatse kukwigisha uriga nge naje kuzanzamuka ndi mu ishyamba ubwo urukumva na mubyeyi nzi sinzi igihe banariyemo sinzi igihe namazemo usibye kuzanzamuka nyine ariho nibera ubwo imyaka namazemo sinayimenye ariko urihangana najya ngutwara gake kuzanzamuka ubundi biba ku muntu wari wazahaye yego noneho umusaza ashaka kuzahara umukecuru yazahara n'umusore yazahara yuvuze ngo nzanzamuka bivuze ko ari umukuru rero mbo kuzanzamuka wenda ni ya mvugo yo kuba twaramenye kuvuga turi bakuru ariko ni nko kumenya ubwenge mbo ni nko kumenya ubwenge ariko ubwenge nari mfite navuga ko ari ubw'inyamaswa n'abantu kuko aho nakangukiye cyangwa se aho namenyeye ko ndi mu ishyamba hari igihe wenda umuntu avuga ati namenye ubwenge ariho ndi bishatse kuvuga umwana iyo abyirutse uyu mubyeyi yabyaye umwana akabyiruka abyiruka yisanga mu bana iyo abyirutse yisanga mu bana rero babana afata imico yaba abana abyirutsemo cyangwa se mu bantu ariyo mpamvu umwana yiga kuvuga avuga papa avuga mama we ya nanjye rero niko ni muri ubwo buryo nashatse kubigira naje kwisanga nyine ndi mu ishyamba ariko nisanga ari inyamaswa nyine ndi mu ishyamba nibana n'inyamaswa menya kuvuga rero mvuga nk'inyamaswa nago namenye kuvuga mvuga ababyeyi kuko nabonaga namenye kuvuga mvuga nkazo kuko nizo nabonaga ubwo se bavugaga nk'iyi mbo nago navugaga nk'ingaryi cyane ariko navugaga nk'ingaryi nyine uko kuriya zigenda niba ari ugukuma niba ari ukumo kandi sinzi ukuntu nabyita hari ukuntu zavugaga nanjye ubwo urukumva ururimi mu kuvuga nago ururimi naruvugishaga kuko nago rwari ruzi kuvuga hari ukuntu rero zagiye zakoraga zika nago nabishobora kuko namenye kuvuga ariko mbere nari mbizi mukaba wowe nazo mukaba muzi icyo muvuze se mbo zaravugaga yaravugaga kuko naga ari nyinshi nabanjwe no kwitabwaho n'ingaryi imwe ingaryi imwe ikagize ikanyosa nago nabanje kuba ndi mu ngaryi hagati yazagaho nari ndi kanyosa ikigendera ubwo rero nza kumenya ko ingaryi ije kunyosa bwa mbere mbonye isize ndabata umubyeyi wanjye aranaye amashereka akaza se yego ko Yesu narinyweraga kwiyizera niwa ngo ushobora gusanga iyo ngagiye ifite abandi bana mungana rero mbo ubundi yari ifite ibyana yaronsaga kuko ndabyibuka ko nyikurikira nasanze nyine hari ibyana ifite mu mwobo aho ngaho ubundi ibintu byabaye ni nka filimi yitubwire rero nta nubwo nongeye kukubaza ndaza kukubaza nyuma murakoze cyane ubundi buriya usibye ko muri iki gihe kwizera kwabaye guke mu bantu ariko imana yahoze ikora ibintu bikomeye ukuntu buriya kujya ngo wakire buriya ibintu utari wabamo utari wavuga ati bigezemo kubyakira ntabwo byakoroha ariko njye uburi kubivuga mba mbireba numva n'uburemere bifite ariko ndi kubikubwira ntiwabyumva kubera ko uravate si ibi birashoboka cyane bishoboka ariko imbere y'imana birashoboka urukumva namenya ari aho ndi ingaryi za kunyosa insanga ahantu nari ndi njyenyine iranyosa irangije irigendera noneho njye ndayikurikira nyikurikiye nsanga ifite ibyana nyine mu ngaryi hagati ifite ibyana irera mbese yari ikibyeyi ifite abana noneho ndabyibuka ko n'ingaryi nyigeramo yashakaga kundya ariko yikitambika niyandya ibyo byose rero bigenda biba igihe kiragera bamukerarugendo ariko urwumva nyine ntunganye n'ibyo byana byayo ibyana bikonka nawe ukonka ya kuko urwane se kuko mudasaga se mbo ntago twasaga kuko njye nari mfite nanjye ibyoye urufite ubwoya ku mubiri ya nari mbufite bwagiye heza yesu none se ubu nakwicara n'ufite ibyoya by'ingaryi nimwakwiruka oya yesu nakwiruka ahubwo urumva cyaba ari igihamya gifatika cy'uko uwaba ariko se ubwo none se mu by'ukuri ubwo ngiye kubaza ngo ingaryi yakubwiraga ko yakuvanye ya ntabwo biba byoroshye navuga ko ari ishuri rye buriya ukuntu imana nyine wariyakiriye wumva ko niyo mama ubundi nari ndi mu ngaryi numva ko ubundi njye ntabwo nari nzi ko abantu babaho
sinumvaga ko umuntu yabyarwa cyakagira umuryango numvaga kwiyongarya ari we muryango wanje ubwo rukumva nari fite ubwenge bw'abantu ariko sinabukoreshaga nakoreshaga ubw'inyamaswa kuko nizo nisanze ingagi kuzigenda mu biti wewe wasigaragaye mu biti nanjye naruriraga guteze yes umwami naruriraga tukajya tukajya guhanura imyembe naruriraga ariko ubonago nakurira nabaye umubyeyi nako nakurira kurase none wagendaga nkura zigenda cyangwa wagendaga n'amaguru abiri oya nge nagendesha gatuno aha nahano nahagurike amaguru yabagera inyuma none namaboko ameze gurike urikumva amaboko yajemo imbaraga kubera ko nyakoresha namaguru yajemo imbaraga kubera ko ngandagira bikemera mbere rero na mbaraga zari zirimo kugira ngo umenye kugenda rero nibyuma bagiye bashyira muno bese menya kugenda nk'uko umwana w'ikimuga kwa kundi bavuga ngo umwana w'ikimuga yagiye nanjye nibanyigishije kugenda ndi mukuru wahera katusubire mu ishyamba yego iyo ngagise ko yari ifite umugabo ubwo umugabo we yakwakiriye ati mbo gusa ibyo umugabo sinabimenye ariko umusingagi ntizigira abagore n'abagabo zirabigira ariko sinavati wenda iki cyashaga kundya ari ikigabo cyacyo byashaga kundya bimeze gutya gusa ngiye hari yakwakire nizanze ko kwakira mbo nyigeramo urikumva iyo ngaryi yahoraga indinda kuko urikumva nubwo nari nabaga nazo ariko ngiye nari ndi umuntu zashaga kundya zigashaga kundya ariko yahindi kitambika urukumva niyapfaga kumva iruhande mbese yasaga nkaho iri kurinda umwana wawe mbese ubwo yagushyiraga mu mugongo kwakundi ishyiramo ibyana mbo ubundi mico yazo uko yahekaga nanjye urukumva n'umugongo kwakundi ibyana byiterera mu mugongo w'ingaryi nanjye niko nitereragamo mbese ni amateka rero hari agafilime ka mfite umwana witwa Sharuma hari agafilime yari ari kureba mu minsi yashize ko dutente urimo urabivuga nkibuka ko hari aka niba ari akabata tuno imbata kibonye karavutse mu nkoko ariko byari ubuhamya bukomeye nawe nibo numva ari uko wari umeze gusa nabwira abantu bankurikiye kuko ndabizi bazandeba kandi bazambona imana ifite imbaraga aho tutekereza ntabwo arwaraga se ntabwo arwaraga na n'ubu ngana gutya ntabwo napfa kurwara cyakora ndwara umutwe nk'ibicurane ariko ntabwo naremba ngo mbe narwaye ngo narwaye bya iyi narahumanuwe reka dusubire inyuma gatoya uburi umuntu yego iyo wibuka ishusho icyo gihe wari ufite wanganaga n'umwana w'imyaka ingahe mbo murakoze cyane natangiye mvuga ngo iby'imyaka sinabimenye kuko na n'ubu sinzi imyaka naba afite gusa nisanze ari gutyo ndi niba nari mfite ibiri niba nari mfite itatu ibyo nabyo nzi none se icyo gihe mu ishyamba ko urabona iyo umwana umushyize hano hanze gusa aratitira agahita arwara umusonga wowe nta musonga warwariye mu ishyamba mbo navuga ko ari za mbaraga z'imana kuko iby'umusonga urikumva niyo nari kubirwara ntabwo nari kubimenya ubundi naragiye ndashokora buri iyo umuntu atinze mu ishyamba azana ibyoya kubera yambaye mu ishyamba njye nameze ibyoya umubiri noneho bya byoya na wa musatsi kubera kutogosha urikumva nari ndi umuntu mbese umusatsi usa nkaho uguye mu maso uba muremure inzara zirashokongera nyine ziba nini noneho wa musatsi kujya ngo mbone warorosoraga mbese nari mfite ahantu ndebera aho ngiye kunyura urikumva nagendaga nyine nk'igisimba uko kikambakamba noneho rero urikumva iyi mvura yagwagaze iyi mvura yagwaga ubwo nyine kubera ko ubwo inyamaswa se zirugama ko mubizi ni Yesu nyine navuga ko ari Imana nanjye birande imibuzi iyo uri mu buzima bubi by'imibu ntabwo none se ubu wafata umwana wakamushyira hanze nka saa kumi n'ebyiri za nimugoroba uhita umushyira mu nzu mbo njye sinabikora kuko igise cyarandiye ndabizi kandi nkunda n'abana banjye ntabwo nabikora ariko uwambyaye yarabikoze kandi nawe wishimira kubaho nabi iyo Imana ishuri yagize utekereza ko yagutayemo se mbo impamvu ntekereza ko yambyakanamo ntabwo ndi ingaryi kuko nabanye nazo sindiyo nonese ntituri kuvugana kandi nuko icyo nkubwira yandi umuntu nyine n'umuntu wambyanjugunyamo mu bigaragara hawe nongeye kubaza ngo nkabangiye kimwe none se waje kuva mu ngagi gute
Ya murakoze cyane ubwo urukumva urikumvaho narindi ngenyine ingaryi igiye ndayikurikira nk'umubyeyi ngera mu ngaryi hagati ubwo urukumva imico yazo nanjye nari mfite zajya gukuri imyumbati harukuntu zikuri imyumbati kwa kunda ngo zagiye kona yego nanjye niko nari meze yego ntwa ngo nawe wari gisambagazo okay ariko se barazi bazibara ya va nago byoroshye zigashaka kundya ya indi yanyonyeje ikitambika ya giye rero kiragera bamukera rugendo baza kureba ingaryi bantu baza kureba ingaryi mbere yuko aba bamukera rugendo baza ingaryi zigize zikumenyera zirakwakira zose nyine murabana noneho uko ari filime yakana nanoboneka karererwa mu nkende wigeze uyibona ego narayibonye ako gafilime naye nakabonye nako yarezwe n'inkye oya yarezwe n'impyisi n'ikindi ne bisimba byamureze sinze byari oya utwa du filime njya nkunda kutubona ukumva urishimye oya ngiye huko ngira n'agahinda ya ikintu kinera agahinda hari giye nyine ubona filime ikakwibutsa amateka yawe rero iyo mbirebye cyane nago nkunda kubihanga amaso cyane kuko mitangira agahinda cyane ngababara kibanza yitwa The Jungle hari simbizi to ni ibintu biraho nago nkunda kugira cyane wigeze ugeraho urazakira mubana neza ku buryo wasigarana gusa nabango nabana rane bare bari umuntu bawe mbo ntago ingaryi zigeze zinyakira cyane ngo zinyakire ngaho tu mbese zibona ko ndumva zarabibonaga koko kutari waje yego noneho bamukerugenda kumwe bagenda eh baje bareba bandebye babona mfite ibyo ariko ibyo yabitandukanye n'iby'ingaryi rukumva nubwo nari mfite ibyo yasi nari mfite byinshi cyane ku buryo wayoberwa ingaryi n'umuntu nari mfite bitandukanye nago nasaga ngayo cyane borose umusatsi babona mu maso ndi umuntu barebye amaguru n'amaboko babona ndi umuntu banjyana mu kigo cy'ipfubyi rero mbese ubwenge nabuzanye bw'abantu nabuzanye bw'abantu ngeze mu kigo cy'ipfubyi kuko ubwo rukumva navuye mu ishyamba nyine ndi nk'inyamaswa nonese ubwo baguteruye gute warwanaga nk'ingagi nyine kugura n'ingagi ntiyapfa kwemera ko bayiterura mbo kunterura nabo byarabagoye navuze ngo bisize imiti kuko uri kumva natinyaga abantu sinanze ko umuntu yabyarwa cyangwa agire abana ya nuwo ngo wabonaga abantu ukabona izindi nyamaswa yego narababonaga nkabona n'izindi nyamaswa zo mu bundi bwoko mwese mugahita mwiruka ntago uri kumva kuko twajyaga buri ingaryi igira ikintu cyo gukanga ntago yakubona ngo yiruka ariko iragukanga icyakora ikintu itakora ni ukukurya kuko ntago irya ibintu bijyanye n'inyama ariko iyo ikubonye ntago yiruka ariko iragukanga ku buryo utanayegera nyine nawe ubwawe wati ni ngombwa kukurya bwaba ari uburyo bwo kwirwanaho gusa ntabwo ari ukukurya kugira ngo yakuruma ntiyaka cyakora yakubabaza ikaba yakuruma ariko igagutaho kuko ni iry'inyama ariko njye ikintu nzi gikomeye ni uko itagira iry'inyama cyakora gukangira bigira mbese niyo bayaka burujete ntiyakarya n'ingaryi nitungwa n'ibintu byo kwirira bisanzwe ntago igi ry'inyama rwose ngo ibe yafata umuntu imuri baraje wowe bahita baguteruramo bagushyiraho izuku bagushyize mu mufuka mbo navuga ko ari mu modoka kuko uri kumva ba mukerarugendo ntago bazana imifuka ngo bashyiremo umuntu kandi babonye ko ari umuntu navuga ko bashyize mu modoka niko nabivuga kuko banjyanye mu kigo cy'ipfubyi kandi icyo kigo cy'ipfubyi ntago bafata nk'umuntu ngo bamwikorere mu mufuka hari ba mukerarugendo bari abazungu se bari abirabura mbo abazungu byo numva ni ba mukerarugendo kuko umwirabura sinamenya niba ari umwirabura sinamenya ko ari umuzungu nyine uzi ko ari abantu bagutwaye gusa numva ko ari ba mukerarugendo ariko sinzi ngo ni abazungu cyangwa ni abirabura ntuhanga ngo ntanuguze umuhanda bagucishijemo yesu umwami nari ndi igisimba buse nzi umuhanda bacishijemo nanjye kurangisha umubyeyi byanyorohera kuko hari amateka na vati basi twaciye ahana niryo shyamba nahita ndimenya aho twavuye nise ubwo bakujya mu kihe kigo cy'imfubyi mbo ubundi numva baranjyanye mu kigo cy'ipfubyi ariko ahantu baba baranjyanye ni ahantu bita muri birenga za kibungo kuko mbere ntarantu nigeze kubutanga ubuhamya mbutanga ariko nazi ikigo neza aho cyari kiri noneho umubyeyi uri igisenyi wamwe muri icyo kigo niwe waje avuga ko ikigo uvuga atari cyo ubwo uri kumva nari nabyitiranyije arambwira ati ikigo uvuga si cyo ahubwo ikigo kiri muri birenga za kibungo
bere natangaga ubanya mvuga ko ari mudende za gisenyi kuko ari ho umubyeyi yabo iyi araza rera ravati nagariho watanze mu kigo kitaricyo na ahantu bitamuri birenga za kibungo kibungo yego ubwo se wisanze yo guti ugeze mu bantu wabaye hude mbo ndabyibuka ko ngezemo nago bahise bankira hagati mu bantu kuko narabatinyaga bahise banzirikira mu cyumba iyo wabonaga abantu nyine abana baje gushungera ndi gutekereza aho nicaye hano reba ukuntu mise mpina amaguru nyine ingagi byanze byemeye ikubonye yahita ihungira nko mu nguni gahina amaguru wowe wabigenzaga gute bagejeje mu bantu ubwoba bwaranyishe kuko numvaga ko igisimba nyine kandi abantu numvaga ko ari ibisimba bifite imbaraga wumvaga ari ubundi bwoko bw'ibisimba yego none ubwo urukumva nabo bangiriye neza nago base bashyira mu bantu ahuko banjyanye mu cyumba cyanjye nyine none ba mu muntu nyitaho nyine buri tunga umuntu ugitaho riramumenyera eh ubwo bagufasha nk'agatungo nk'uko umuntu yajya hirya akaguraga hene ya ni nk'inyamaswa yari iri mu bantu nyine ese ubwo barakuzirikaga none ubwo wanzirikura irugini turuce yewe ibaze none ingaryo yiko ego yacuruje cyaje kamena nibirawe barakuzirikaga naraziritswe bamaye ibiryo mbona ibiryo kuko nabyo narinzi ariko bagiye kwahira ndarisha ebyo nabyo ndabyibuka nuwa ngo bagutoye babona uri umuntu baguhaye ibiryo urabyanga ego ibiryo sinarimbizi barabimaye rero nange nawe ni wandenganye kuko namenyereye ibyatsi uzanye ngo umuceri niki shimye imana n'umuceri nsigaye nkuzi Yesu rera rakora ibiryo narabyanze bagiye kwahira ibyatsi bimeze gute bo navuga ibyatsi se ubuwarobanura ibyatsi byari byo byose wararishaga nararishaga ugatamirana n'amaboko namaboko ntiyakoraga kuko uri kumva narindi iki sinari nakagira imbaraga zo gufatisha n'amaboko nagirishaga umunwa mbese bashyiraga ku kintu kimeze nk'igifuka noneho bakazamura nyine ushinzwe nyine yarahembwaga akama ariko agenda bari baravuga ati rero ujye umumenyeza gake gake azajya ndabimenyera ko amenyeye rero akajya anzanira ibiryo menyera uwo turi kumwe nuko nyine ubwo urikumva byose niho nabi ariko mutavuga njye naramukaga we yaravugaga nge nkamuka kuko we ni umuntu nge ndi inyamaswa buse ntabwo wamusimbukiraga mu buryo nk'inzara bo buriya itungo bura n'inka yica imenye uyirera kandi iyo yica uyiragira ashobora gukora no ku mahembe kandi n'igihe kimutwara rero ubwo urikumva nawe naramumenyereye ibintu byo kumunosha cyakora wenda bwa mbere ashobora kuba narabikoze kuko sinari nakamumenyera akomaze kumumenyera ukumva nyine naramumenyereye baza kukuvana mu cyumba gute mbo baramenyeje bamenyeza kurya baramfasha banyogosha ubwoya bakajya bacomeka ikintu ku muriro ibintu bimeze nk'ibyuma none bagacishaho bikamera nk'umuyaga nyine ugenda uhuha bwa bwoya ubwo se bugenda buvaho ni tondeze imashini yogosha ibyo simbizi icyo upfa nuko ari ikintu bacomeka icyuma nabonaga ari icyo ni icyuma ubwo se baragukarabyaga yego nturware se ewe rero by'imana nyine ubwo urukumva n'ubundi buzima bushyashya ngiye kujyamo natarinze ndabyibuka ko banyogoshe bamaze kunyogosha hahita haza ikintu hasa umukara umuntu urwaye amahumane yakize hari ibintu bivuvuka nyine bigenda bivaho noneho haje umukara wa mukara ugenda uva ushishukaho hakiyizira undi mubiri iyo ari we nyine uyu nguyu mfite ni Yesu wabikoze niko nabivuga barakwambika yego nago bahise banyambika banyambitse hepfo ubwo urikumva ko banyogoshe nasigaye ubwambure nyine bw'umuntu kumbi bwa bwoba bwari bukubera umwambaro nyine ni nkaho nari nihisha imbere nyine ubwo urikumva nago niba umubiri wose wuzuye ibyoya nago imbere hari harangaye noneho banyogoshe nararangaye nyine barangije bagukubitamo umwenda re baranyambika wumva umeze ute mbo byaranje nyine ariko bajyaga bacunga nyine yambaga hafi kuko najyaga kubikuramo akongera akazamura nakuramo akongera akazamura banyambitse uruntu rumeze nk'urupantaro nyine rw'urujipo nakuraho akajyayo njya kambika none se ayiwe mbega ubwo nabwo wari ukiziritse
yego nari naraziriko nago bari bakanzirikura ariko maze kumenya ari bwo kuzitura bari batarakuzitura nagaruka nezo wararaga ku gitanda ya none azubwe inyamaswa wayifata ukayiryamisha ku gitanda hoya nyine ubwo urukumva igitanda cyari gihari ariko bashyiraho nkongera nkavaho nkajya hasi kuko namenyere kuryama hasi nyine kunturubiko ni nk'ibintu bamenyezaga nyine bishyashya umunsi wa mbere ugera mu bana bateranye hanze wari umeze gute mbo umunsi wa mbere nagize ubwoba narirukaga kuko urikumva mbo nta bana urikumva mu kigo abarimo abana benshi bakaza none bagasakuza nkumva ibyo bavuga simbyumva mbo navuga uko nzi bagaturika bagaseka none nge nkiruka mbese nabanje kubatinya nago nase mbatinya ariko ubikizira ku muntu agifashe ya nago yahita ndekura ndekura urikumva nari gucika nkiruka mbese ni nk'itungo bari bari kumenyeza mu bantu buhoro buhoro ugenda umenyera kuba nge ndamenyera ya maguru se n'amaboko wagendeshaga inkokora waje ku mbo urikumva nago bahise bandekura nyikambakamba babanje gucomeka ibyuma ari ibyuma bacumi buri abazungu bafite ubwenge bwinshi Imana ijye ibaha umugisha bafataga ibintu z'ibyuma bagafatisha hano na hano noneho hasi ikintu kimeze nk'ukuguruka kandagiraho noneho nkakigenderaho na muntu mbese byabaga bimeze gutya nyine na muntu kugira ngo aya magufwa arambuke mbo ku buryo na hano ku kuguru uku nguko iyo ngiye cyane nka gutya nge nago njya gukunda gukora urugendo ngo wisaha kuko iyo ngiye hari ukuntu igufwa ritirimuka ryatirimuka nkaba nakukutasi nkamara nk'iminota nka 30 nyiryamye kubera ko njya mbyumva cyane hari igihe byigeze kumbaho ngiye mwivuga butumwa ibaze ngiye kuvuga umumotari antwaye ni navuba n'ahantu biti Bugesera antwaye ngeze ku marembo y'urusengero neza itakuye ni kubita hasi kandi ndahagarara imbere y'abantu ariko nyine ndaryama kuko mba mbizi byongeye gusubirana ndongera ndahaguruka kubera igihe kinini wari rigendesheje upfukamye yego navuga ko sinzi niba ari amagufwa atagize cyane ngakomere hari igihe ritirimuka nkumva nyine ndi kubabaramo ndani noneho nkamara nk'iminota nka 30 ndyamye hamwe ku buryo nkandagiye sinabishobora nyine rikongere kwisubiza mu mwanya ego nkumva byongeye gukunda nkakandagira nkagenda utangira kugenda neza urashyira ureguka nk'abantu yego natangiye kugenda ibyo by'umuko babishyiramo ngajya numva ndi kugenda nkomera menya kugenda ubwo urikumva no kunyigisha kuvuga no kushyira mu bana bakansakuriza ya ntabwo akumburaga mama wawe ndavuga yangaje mbo nago nase mukumbura kuko nago nari nagasobanukirwa ko umuntu abyarwa nubundi numvaga ko ubuzima ndi marubwo ariko natangiye kumukumbura ngava aho maze kumenya ko umuntu ari umuntu ko umuntu agira umuryango ko umuntu abyarwa nibwo natangiye kukumbura umubyeyi umbyara ngava ate se ubu yasagute ese nkumva abantu barambwiye ati umuntu agira umupapa akagira umunyina umubyara none nkava ate se mama yasagute papa yasagute mbese nkabyibazaho ariko nyine ya nkagenda niyakira ukigera mu kigo cy'imfubyi ntago wagize irungu ryo kubura zangagi mbo nago byabura kuko ubwo urikumva nagize irungu ariko buryitungo aho rirerewe rigakura siho risazira bagenda barigurisha bari agenda barigurisha bagenda barigurisha burya naryo rigenda mu gahinda aho ryari rimaze kumenyera n'abantu ariko disi abantu bagiye bihangana ntibakagurisha amatungo pe ubwo ndumva burya agira agahinda najya rigira agahinda ariko rigenda rimenyera aho rigeze rirahamenyera ryamara kugiye kumenyera bakongera bakagurisha rigasaba rero ko kizongera rigafata cya kirere kigezemo ibaze n'ukuri ntabwo najyaga ntekereza ko zibaho mu gahinda yari imaze kugira inshuti imeze nka Thierry yagera hirya bakayitoza kubana na Pamphile yesu we oya agahinda irakagira kuko byarambabaje byarambabaje cyane ya najyaga mbitekerezaho nyine nkibuka kuno twuriraga ibiti nkibuka nyine ntago byaburaga byarazaga kuko ndabyibuka ko na niciraga njye nyine nkumva ndihebye
mwumva ibyo bari gukora bikaba ngombwa ko haza umuntu nshinzwe akanganiriza kugira ngo nabyibuka cyane kuko hari igihe nigeze no kujya numva ameze nk'umusazi nyine bitewe n'ibitekerezo byandengaga ariko Imana ikagenda ibikora mu kigo cy'imfubyi waje kuvamo uti ya murakoze cyane wagiye he kuko n'uyu munsi mvuga uri kuvuga uri kusa nkugaragaza ko nta utazi umuryango ukomokamo mbo mu kigo cy'ipfubyi umuryango wose na nawubona mu kigo cy'ipfubyi ubwo ndimo hari ukuntu batangaga amatangazo bakavuga ati ubwo urikumva nari maze kumenya kumuntu abyarwa kumuntu ari umuntu kumuntu agira umuryango nyine mwishi maze gusobanukirwa maze kumenya kurya maze kumenya kuvuga maze kumenya kugenda urikumva nyine imico y'abantu nari maze kuyimenya kwako ndewe batangaga itangaza ati umuntu ufite ubushobozi yaza kurera umwana urikumva nyine hahitaza umumama yari afite umugabo w'umusirikari atuye za Kibungo abanyuye rero muri icyo kigo abanjyanye ndabyibuka ko yanjyanye naramenya kuvuga neza ariko si ukuyemera kuko nabona hari ibyo naramenya mbasha kubanza ngashidikanya cyangwa se nkabanza ngatuza nkaritekerezaho kugira mbanze ndivuge yaranjyana rero ndabyuka ko hari n'amavuta bamuhaye akajya asiga uruhu rwanjye nyine kugira ngo rugarure ubuzima yo kwisiga sinzi ubwoko bwayo nabonaga arayo bansiga aranjyana amaze kunjyana umugabo we bati bamwimurira ahantu bita igisenyi aho bita muri Kabumba bamaze kumwimura rero biba ngombwa ko twimukana nyine tuhita tuva za Kibungo tuhita tujya aho ngaho muri Kabumba ku Gisenyi yego ku Gisenyi ubwo rero tugezeyo ndabyibuka ko n'amavuta bamuhaye azajya asiga ubwo igihe cyarageze nyine hari abantu baharara bakagwarara ariko nyuma akaguhararukwa gurukumva navuye mu kigo menye gusenga menye ko Imana ibaho wabimenye uteze mbo ubundi icyo kigo cyabaga habaga umunsi abana bakakoranya tugasenga Imana kuko cyari ikigo cyo gusenga Imana mu by'ukuri yo nasenga Imana sinzi nari ngiye kuvuga ngo nari kwiyahura kuko no kwiyahura nari yawe sinapfa guteze wiyahuriye heza ya naba ngiye guca ubuhamyamo hagati nari yahuye ariko Yesu burya ikintu iyi Imana yanditse ngo uzabaho byanga byakundubaho ya ngo rero turimuka maze kwimukana n'uwo mu mama ya abantu subirimo abantu wo gusenga kuko niho hakomeye ya urakoze cyane urukumva icyo kigo hari ikigo kiba kifite nka kiliziya wenda n'urugero akaba ari ikigo cy'ababikira cyangwa akaba ari ikigo cya ADEPR ari ikipfubye ariko ari ADEPR birashoboka rero nabyirutse nsanga icyo kigo kisenga n'ugutazi idini mwasengagamo ntago uzi idini mwasengagamo oya icyapfa ni ugusenga icyo gihe sinabaga naramenya amadini nabonaga dusenga kuko hari abantu batuganirizaga bakavuga ati ubuzima bayemo ni Yesu wabishatse mbese bakajya bamumuriza nyine ufite umubyeyi bita Yesu none urumva mu kigo cy'ipfubyi menye ko Yesu ahari menye ko Yesu akora mvamo nzi ko gusenga bibaho yego ya ubwo rero umubyeyi nibwo yanjyanye muragenda mujya ku Gisenyi tujya turajyana ngo yari afite abandi bana mbo najyanye nawe na n'abana yari yakagira ndabyibuka ko yarakiri umugeni turajyana umwana wa mbere yamubyaye turi kumwe ubwo rero turagenda tumaze kugenda ariko nyine sanga nyine ni umupagani ya nimvuga umupagani yinywera inzoga ni urugero n'ibindi byaha arabikora kuko nawe udakora ibyaha ariko hari n'ibindi yakoraga yari umupagani winywera inzoga mbese ari n'umurasita yiyambarira amapantaro ibintu nk'ibyo ibyo gusenga atazi iyo biva atazi iyo bijya n'iyo biva ubwo rero noneho rero umuntu agiye kurera ni umuntu usenga kandi kugira ngo nkuremo ibintu naramenye ko Imana ariyo yandeze ngava mu kigo cy'ipfubyi bambwiye ati umubyeyi wawe ni Imana niyo yagutabaye none tukabantu kankuramo iyo Mana bashyizemo kambwiye ati ntago ibaho ntago byavamo ubwo rero turabana aramarara amaze kumarara za kugera igihe aramarara ukwa ya mavuta bamuhaye n'ayansige umwandura uranyica ndabyibuka ko byakurijemo kurwara imbaraga si umubiri wose kubera kutoga cyangwa koga rimwe na rimwe kubera kutitabwaho
Wese nago waruzi kwiyoza? Mbo. Nari mbizi ariko nge nago nabaga nakwinoza. Kuko ubwo urikumva nubwo navuye bo ariko nago nari nabaga navuye ati ndafata isabune mfate n'igisukuro ni igisukuriyo igisukuriyo ni kube. Igisukuriyo subwo ni igifuka. Icyangwe. Ni cyangwa kinoboga. Nago nabaga navuga ati ndinogeje we rero yaramfashaga kuko nari nyiri mutoya kandi none nari viri yaho batoga amaze kuguhararukwa rero ubwo urikumva nago yanyitaye nkuko yanyitagaho ngira umwanda ndwara amavunja nanubu mu mugongo hari inkovu narwaye amavunja akajya yihandura kubera umwanda mu mugongo oya oya Ese umuntu arwaye amavunja mu mugongo gute ubwo sibirege yari bimeze bite ye impamvu bivuga nuko mbona ukeye kandi ufite n'amavuta ufite n'amazi woga nase ubuza none se urumva umuntu uba mu rugo kandi byirumvikana ko atari urugo ruciriritse urwara amavunja akava ku maguru akazagera mu mugongo ngo se wabaga yazaga mu mugongo ko yaryamyemo oya ubundi amavunja nagaho ngaho nagize umwanda wo kutoga ariko amavunja narwayaho nabaye umusazi mu muhanda wabaye umusazi gute ubamya ni burebure nabaye umusazi nambara ishashiva misukari hari ku gisenyi yego nyina ndi kuva gisenyi ubwo urikumva nubuhamya tugiye imbere cyase tubuciyemo navuye gisenyi n'amaguru ngira muri uyu mujyi wa Kigali naziyo ndi kujya ariko warasaze narasaze na ni nka toromo byagenze gute kubera ubuzima narindimo nuwa ngo kubera kwa kutakwitaho ya nabanye n'uwo mubyeyi amfata nabi none ubwo urikumva muri kabumba abo babyeyi babonye ko ngeranye nawe ndi kumwe nawe bamwe bakavuga ati ni mama Chantali none yitirirwa mama Chantali bamwe bagira ngo ni umubyeyi wanjye none ugiye kiragira rero mbana nawe giye kiragira aranyirukana amaze kunyirukana ubwo ni bwo rero nangaye aho yakurukanye amaze kubyara abana be yabyaye umwana wa mbere ndabyibuka ko yabyaye umwana wa mbere bamwitaga gisubizo abyaye umwana wa mbere kubera ko ufata nabi ahura n'umuhanuzi buryo umupagani kugira ngo umuhanurire atumve Imana ntabwo byoroshye umuhanuzi aramubwira ati umwana ufata nabi uri mu rugo Imana hari ikintu igiye kuzakora wongere ugarure umutima wari umufiteho mbere kuko ifuye ry'Imana riri kuri wowe nyine niyumva atabyara umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa ari we witaga gisubiza ata Imana imuha navuga ko ari nk'Imana yamuhanye cyangwa se sinzi ukuntu Imana abikoze umwana rero arahina marara niyagenda ni mbese arakonje si ndabivuga ngo iki kwa kundi umwana aba ari umwana none agakura afatana agakomera kurya atarambura ukuguru narambura ukuboko no kumuha ibiryo akaba yamutamika wanamutamika ukamunombera nabe yahekenye ikintu kubera ko nambaraga afite mbese amera nk'ikigori gikondo ubwo rero igihe kiragera uwo mwana yafashwe afite amezi icyenda apfa afite imyaka itanu mu kibano yego ubwo urikumva ntago yongeye kumwikoza kuko ni nyine nawe yabyaraga nganjye aha kuko ndeka mvuge kubyara buri munsi ubwo urikumva yarafite uwo nguwo ahita yongeye asama indinda urikumva uwo mwana nyine ninjye wamuhekaga ya umubyeyi we rero igihe kiragera mbaye umubyeyi we ubwo urikumva naramuhetse mbese kugira ngo nindane nawe nuko namuhekeye umwana namufashaga umwana yego ariko uwo mwana amufite umwana amaze gupfa bahita bakwirukana baranyirukana ariko uwo mwana nawe naramukomeranye ngira igikomere nago umubyeyi atinyaga kunyirukana kandi metse umwana we tukarara hanze mu biti bya avoka mu biti by'inurusi yatwirukanye yava kunywa yasinda ati musohoke wa mwana nyine ngasohokana nawe ndabyibuka rimwe hari igihe nari ndi mu soko kuko bacuruzaga kabara muri kabumba sinzanu nari nagiye metse umwana araza nyitaha afata igiti aramanika n'umwana mu mugongo mugabo ahera imbere n'umugabo umugabo yari ari mu kibari niko babyababyita kibari mugabo ahera imbere n'umugore inyuma barakubita ntago biba byoroshye nari nimaze kugira kumenya umuntu yankorera ubugome nkabimenya ubwo rero umwana amaze gupfa nibwo
nahise nyine buraho kubarizwa naho kujya kuko bahise banyirukana mbaho nabi cyane ubwo urukumva kuri uwo mubyeyi nabayo nabi kuko kuba yankubita n'umwana arakubitwa naga ari byo byatuma nanirana kuko umwana arahanwa harimo kusuka amazi harimo kumbwira amagambo akomeretsa wowe naguru umuntu uri umudayimoni ese yibonye ubona uburyo wakuzemo cyangwa uburyo wabaye mutazi yuva ni yugana ya nisiko amazina menshi cyane ateye ubwoba none rero kugusuka amazi bushatse kuvuga iki kugusuka amazi mbo naba ndyamye akaba yazaga suka amazi ati byuka naba netse ibiryo ati wowe nubirya bese yakoze ibintu byo kumima ya ni muri ubwo buryo uratorongera rero aranyirukana ndabyibuka ko ikibazo naho we nacyo nuko nashaka kujya menya imyaka none nawe ntuzi yo ufite mbo nago nyizi niba mfite 40 niba mfite 50 nanjye sinyeze ese yo urebye nk'ibitekerezo ufite ubona nk'iby'imyaka ingahe mu bantu bisanzwe bo ubwo ndi kubara ngo nyine ni 94 nyine erega 94 nge sinayemera kubera ko 94 nicyo giye ngo bagutoreye mu kigo cy'impfubyi kandi imbere yaho twaganiriye ubuzima bwinshi bo nawe byifuza ibibazo ufite naye ndabifite kuko imyaka yari imbere nayo nzi kandi irahari nyine irahari kuko uri kumva nabaye nago bahise banuragura n'ose umuntu ameze ibyoya uri kumva nari maze mu gihe kinini imyaka irahari ariko sinayimenye icyo gihe rero ubwo nibwo wavuye ku gisenyuzi kigali n'amaguru naje kigali n'amaguru ariko sinari nzahondi kuko ubwo wowe wafashe kaburimbo mbo bwa mbere ubwo urikumva ubuzima bwaranyanze mbona ibintu birandangiranyeho aho cumbitse yaba yavuye kunywa ati uyu mwana ninjye uzaho namukuye yarananiye n'umwana wanjye ubwo bakaba baranyirukanye ati ndabajyana kuri polisi ndabafungisha mbo bakanyirukana none sigara mbura hantu natwa kicumbi ndara mu bisima byo mu soko nkajya ndara no hari ishyamba bita muri bondi bashyinguraga naho nkagenda nkaharara ariko Yesu mwirimbi dushimye Yesu niyo mpamvu nababwiye ngo ibintu birimo Imana niyo warara mwirimbi Yesu arakurinda gute se kabavuga ngo habamo abazimu mbo nge nta muzimu nabonye buri muzima tera ubu nyine umuntu nyine ubona nambaraga z'Imana afite cyane aburize nge nta muzimu nabonye nizuko abantu ntibagutinyaga kubera ko urara mwirimbi mbo nago najyagamo abantu bambona kuko ubwo rukumva nirirwaga noragura mu soko nkarara mu rusima byo mu soko ndi umukobwa noneho mwijura aho kugira ngo ndare mu rusima naba ngiye kuryama mu gisima nkumva ijwi ibura kugira ijwi n'ibyiza hari ijwi nagiraga iyo naza kugira ijwi ry'Imana sinzi ukuntu nari kubaho no kubaseka n'ijyajwi ya buriya ijwi ry'Imana hari umuntu uba ufite ijwi ry'Imana naga Imana yakureka niyakureka buri hari ikindi gusigira ku buryo kigufasha mu rugamba uri kurwana nayo rukumva nari mfite ijwi nari mfite najyaga mu gisima haba ari mama ibobo yanyangiriza mwumva rya jwi rirambwa ati nujye muri icyo gisima batakugirira n'abatawe uko ndi kumwe nawe ugire hano ubwo rero kumva no kujya muri iryo shyamba bita muri bondi nkariraramo nago nariragamo ndi njyenyine ryajwi ryarambwaga ati ryama nkaryama kandi mu gitondo bugacye ubwo kumva no koga ntabwo watinyaga inyamaswa hari ubuzima ugeramo n'inyamaswa ntuzitinye kuko icyo gihe nanone numvaga nava ati mana wakongeye ukasubiza mu buzima narindimo numvaga mbo navuye mu ishyamba ishyamba nabayemo nagikomere nawe nacyo nubwo nakomeretse gutyo ariko sinamenyaga ibyo ndi gucamo none ngeze mu bantu maze kumenya ko umuntu ari umuntu ndakomeretse noneho nuko ngo wabonye kwibanira n'inyamaswa ari byo byiza kuruta kubana n'abantu mbo njyana nubwo sibyo ko ubu ndi umubyeyi abantu bose atari bamwe hari abantu nagiye mbona ari beza ariko navuga iki kintu gusaba abantu baba neza simba komerekeje ariko bitewe n'ishuri nize cyangwa se mu bantu nagiye ngendamo nasanze inyamaswa zirusha urukundo abantu yego ubu cyo mwatinyaga bari abahigi gusa mu ishyamba naho ubundi mbo n'abahigi si ubu wabatinya buda ari ubuzima wiyakiramo ukavuga ati nge nago ninye ubundi ari ubuzima uvuga ati
byose yaba ari urupfu nirungeraho nacyo waje Kigali gute mbo uri kumva nabaye muri ubwo buzima mu buzima bw'ubumayi bobo mvi Kigali nama uri kumva aho ngaho naje kubaho gutyo ndarabwije numva ndabihaze hariya ku kivi gisenyi kira kivona kiroshyemo bavuga ngo kokimama ingona ngo kirambama ibisimba biryana kandi koko birimo ariko nakiroshyemo ni cyanjye sinagira icyo mba sinaheramo gute se wagiye kwiyahura mu kivu kwa kundi wiroha mu mazi ugiye kwiyahura nariyahuye mu mazi njyamo amazi gisenyi njyamo kubera ko nahantu narifiteho kujya nageze no kwibuye mbona ibuye rindusha agaciro nijugunya rero mu mazi nijugunyemo icyo nibuka nuko nijugunyemo naje kuzanza mu kasanga ndi mu bitaro ari umuntu w'umugabo ndiho kwa yanjanye kwa muganga naho kumbe imbwa yarajiranjya buriye hano hari inkovu n'inyuma hari amenyo y'imuganga imbwa yarajiranjya amaraso yose aragenda mvamo yakuririye heze ngine hakurya ari ukuntu umuntu yiroha none amazi akamukubita hakurya mu ishyamba none rero rya shyamba amazi yanjugunyemo niho imbwa yasanze irarya iri kundya rero naje kuzanza mu karihondi ubwo buhamya bw'imbwa ukuntu yandiye nabuhawe na nyirishyamba ariwe nasanze mu bitaro ya waguye mu mazi umera nk'uwapfuye amazi arakujugunya yego ndarahunza niyakenge sanga n'umuganga n'umugabo magazi imbere imbwa yakunomfoye hepfo mfite igisebe ukuguru kwaranganye gutya ndavate se nabaye iki barambwa ati wanyu ni hehe ndavate nago mazi mama wawe simuzi papa wawe nawe nzi bari batuye ati simbazi bibaho se none se nuze na kimwe nzi gusa uwo nzi ni umumama wanyu mu kigo cy'ipfubyi utuye ahantu bita muri Kabumba ate se waba nimero zisifite na telefone ngira ubwo rero muganga mvura gutyo amaze kumvura abaganga baza kumenya ko mvura ariko nta byangombwa afite amadosiye y'umurwayi baramugambanira ryajwi rirambwa ati haguruka kuko wakugire neza bagiye kumugambanira ndahaguruka njya hepfo y'ishyamba nyigera hepfo y'ishyamba mbona imodoka ziraparitse basuzumye basanga umuganga afite dosiye z'abarwayi bose babona na murwaza adafite na murwayi abarwaza bose afite dosiye batafata babandi rero bamugambane babakuraho ariko waguma ku kazi nuwa ngo bari bapanze bavuga ati hari umurwayi hano uvurwa kandi na byangombwa afite na nubwo yishyura ubwo watorotse ibitaro wigendeye nigendeye baje kusuzuma basanga nago ndimo bagiye ijwi riragaruka ati subira we bagiye mbese nabasabira kugira ngo ijwi ry'Imana ribagumeho waryumvaga gutyo nge numvaga gutyo rije kuko iyo naza kurigira nukuri mbonago sinzi ukuntu mba narabaye nari kuba narasitaho mu muhanda cyangwa bamaniga ariko kubera ijwi ni ijwi niryo ryandinze nibyo navuga ubundi ijwi niryo ryambereye mu byo none se iyo mbwa nta bisazi yaguteye mbo nta bisazi yanengo kuko bakinkuramo bavuguse burya ngo iyo itanze ngo nacyo uyitanze iki ngo hari uku ni kurya ukati witanga kurya kurya nanjye nuko ni gutya baba bagohaye ibiryo ubwo yarandiye ubu ni wowe nyirishyamba yari ari hafi sinzi ahantu yari ari ngo imaze kurya kiyibona ubwo yarandiye aratesha ahita avuga uti ibyatsi nyine arananamika ubwo sinari nzi nyine guhekenya kuko nari meze nk'umuntu waguha igihumure napfuye ubwo rero ngo ndayitanga niyo mpamvu natasaze nshimye Yesu nuko Imana ishimwe hanyuma rero uva ku gisenyi waje Kigali gute ubwo uri kumva navuye aho ngaho ku bitaro hari umukobwa wavuze ati rero nanjye ubwanjye ndacumbitse ni muri aba batuye aha none bakabimura nk'igisenyi aravuga ati nanjye nacumba ifite kandi sinagucumbikira na adrese nta byangombwa ufite na adrese ufite nibwo yamaye ndabyibuka yamaye 400 atugenda uguremo imyenda cyangwa se ushaka ikintu cyo kurya noneho Imana izabana nawe iyakugira inama ikavuga ati haguruka ugende ukongera ukagaruka nibankure ku kazi humura Yesu ari kumwe nawe nibwo nafashe bya 400 mpita ngenda ndavuga ati n'ubundi byo kurya nabyo shaka kuko shaka kwipfira
mitangura mo tiyoda ino matera kubirai uduku jicho dusimbo tiyoda yaguraga machi angura mudu trupatune njanu mvabanu waku ndakunga atimana akure nje tiyoda ngirich nangwe ya kambere kakabira kagata tuniko kangu semusichi laro kukuna niche amagana kumuhanu naje kuku ichi ni jamba yosi mberuka nuko nziko naguye mo gusa ubwo ibyakurikiye simbizi nibara namaze fata kamera akirenza akakabura akirenza nkuri kunywa ji niko bimeze mbanguye igihumure gutyo naje kuzanza mukasanga imvura yagiyigwa ikaje inyagira noneho ikatseguza bino bitaka sinzi ikintu babyite wamaze migihe sinzi imyaka imisi namaze ariko nibimvura yaraguye ikatseguza ibyatsi rukumva namaze migihe mu kirano naje rero kuzanza muka utapfuye nago napfuye jamaye ni imana nafashe twatsi rero kuko nantu aregira gashyamba ndururuka nyine nambaraga narifite ahantu nabirutse ibyatsi bikajya biraba ubwo rero aho ngaho nibwo nanone inzara yandiye ndarisha ndisha bwa kabiri kandi naramenye kurya ya uvuga ngo gwe mu kiraro ntiyagira umuntu umenya kurimo buriya mbanze kubwira abankurikiye ndabizi bazandeba kandi bazanyumva ibintu birimo Imana birikora ushaka urupfu ariko Yesu akakurindira muri urwo rupfu nupfu njya mbyibuka njya nkunda gutanga ubanjye nkavuga ati rero ntagakwiye kwirira njya mbwira umugabanye nkavuga ati rero ujye uhahanirire ntuzigere umbwira ngo ibiryo byaboze gusa impamvu mbimubwira ni iki njya ntabwo nyobeka inzara ibaho hari n'ingendo no mu nzu habura ibyo kurya kuko iyo umuntu ari gushakisha inzara ibaho ariko nyabati wite niyo ndi gusenga ndabati imana ujye umpa ibiryo niriri kuko niba umuntu yaramenye kurya kongera akarisha njyewe ubundi kurya kumva ko ibiryo mbiriye ya nkumva bingeze ku nzoka nkumva umuntu kurya biremewe mbese nkumva umuntu arari yarahazi ya ni vuba ndiye vuba ndiye vuba ya ndiye vuba impamvu mvuze vuba nuko ubuzima bwanjye bwose nakuze ndi nzahari kwako ndambwiye ndi nzahari nakuze ndi nzahari ariko yego nubwo nyiri ariko Yesu ya ari icyo yakoze nago ntabwo uri guhanganaga icyo gihe amatama yaraje nagari gutya icyo gihe uvuye mu kiraro ngo watangiye kurisha nararishije kubera inzara wuburukiye heza mbo mu kiraro ubwo urikumva byagenze gutyo nago natembye nahise ndisha amaze kurisha noneho nibwo natangiye kujya noragura ibishishwa by'ibitoki mu kimoteri cy'abakire nkareba ibiryo bataye nyine nibwo natangiye none naya myenda irasaza nkajya ngenda aho bamennye ibiryo akaba ari byo noraguramo ndabyibuka ko hari ahantu nakomanze niyo mpamvu nabwenga abantu hari abantu babi ya ariko ntago ari bose iyabeza ndabasuhuje n'ababi ndabasuhuje hari ahantu nageze ndakomanga nkomanze ndavuga ati mwamaye ibyo kurya baranyingura nibanga kunyingurira bangejeje mu gipangu baraterura bajugunya muri kaburimbo mbo ntago nzabyibagirwa navuga ko iyo Imana iri kukwigisha bakurenza igipangu se ya iko bandengeje igipangu ati ubundi abasazi nkamwe mu bamushaka kwiba bata bandenze igipangu ni kuhita muri kaburimbo ariko Yesu yarahabaye kuko si nari kumeneka ariko Yesu hari umuntu niba ari publicite simbizi ngo numamutaye nyuma umugore aramuzungurira muti nyuma agaruka abantu bahuruye ati nari mvuye kuzana ikoti umugore yarataye nyuma ati none se ko wihungura ati nari ndirimo oya bibaho cyane ngo ni ikote bari bataye nyuma ariko nawe yaririmo none rero ntabwo ntumva ukuntu wakurengeje igipangu bakagutamurika rwose navuga ko ari nk'ishuri uba wibereyemo ariko Imana ishima kandi ishuri iyo uririmo ntutera amahane uzi ko iyi shuri warahagurutse muri kaburimbo se ntibakugonga mbo nago nakubise muri kaburimbo hagati naguye gutya mu mpande n'abagenzi bagira kuko ni inzu
namwe nabonye iri ku muhanda Yesu yarabikoze ukaterera gutya ni gutya kubagenze nago naguye muri ka burimbo hagati ubwo rero kumva kuhaguruka nabyo byari intambara nyine nanubu kubera ko nagushije uyu musaya ugutwi kwahise gutoboka njya nkunda kugira ikibazo numvise abantu bagira bakunda kumbwira ati bimeze nk'umuhaha cyane nyine hari igihe bimara nk'umwaka ariko bikongera bikagaruka kubera ko nagushije uyu musaya ya n'amateka basiporo ariko dushimye imana kuko byabaye iteka niyo mpamvu tukora ikiganiro duseka kuko ntabwo turi bujye kurira oya nago nyirira nakaza nago kabura nago kabura ariko ya birababaje ariko nanone nge ndi kwishima kuko niba Yesu yaranyigishije ubu ngaba ndi ndumu mama w'abana batatu uri kumva hari ibintu Yesu agiye akora nawe ubu umuntu none warabyaye mfite biwakije wanjye wagize ikigali bwa mbere gute mbo ubwo uri kumva rero aho hantu nibwo nahuyemo n'izo ntambara mu kwambara ishashivamo isukari kubera ya myenda yacikiyeho njya mu kimboteri ishashivamo isukari imwe iba mu mufuka yego noneho narayifashe ibyo kuvuga ngo ni ntoya ibyo sinabyitayeho cyangwa irabonerana ibyo ntago nari mbizi buriya yemwe bakobwa mwambara amakariso nuko mureba kakantu bamanikamo amakariso n'agakira kakandi ari kihara kakuma bagura noneho wajya mu isoko agura amakariso kavite nk'amakariso agera muri 20 muri 30 noneho ukavuga ati uyu munsi ndambara ibara ry'umutuku cyangwa ry'umuhondo bitewe nuko ufite amahoro buriya no kwambara ikariso ni amahoro urabeye ni ukuri iyo yagiye amahoro ikariso ntushobora kuyambara none se ubu wayibuka kandi impamvu mvuze ngo ni amahoro ubundi umuntu ufite aho yicaye ufite ati nicaye mu rugo ntiyabura kwambara ikariso none se ngiye iwacu narindi mayibobo yo mu muhanda ntago nari kubona uburyo rero ikariso se nari kuyikuraye so nari kubona n'umwenda kuko nta kuntu narinda kuri ikariso kandi nabuze umwenda none se ubwo ntiwari umaze kuba agakobwa k'inkumi kajya mu mihango kagira gute mbo ntago buryo buriya urebye ntago umuntu uri mu buzima buba atagira imihango none se imihango kuyigira kubera mu buzima bwawe ukuntu bukora nabiryo bizima ngira naryaga biba byavuga ati wenda ndi kurya cyangwa se ndi koga cyangwa se mfite ibyishimo sibyo kwirira imitubu iminyorogotwe nibyo byari binunze ese warabiriye ntupfe se ukarya ibikeri bisanzwe hari muri njye wavuze ngo dufite imana tugaragara nk'abatari ariko turiho tugaragara nk'abapfuye ariko turi bazima iyi mana ya navuga ko ari imana iyi mana yasinye igasinya iyo yavuze ngo umwana wanjye ndasinye n'iyo unyuze mu muriro nagushya igisenyi n'amaguru rero naje kwisanga hano ku kademi utaragera i Nyanza iyo uciye kuri ni rayifu hari umuhanda ujya mu butayu wita i Nyanza none naje kwisanga Nyanza ya Kicukiro hano Kicukiro hano Nyanza ubwo Nyanza ni haraguriya hari tubona kuri uriya musozi mu butayu hari bahita mu bundi mu gakoki bajyamo abamenyere butayu ni mu gakoki none naje kwisanga rero nabwo hari ibihuru ntabwo nahise niyereka abantu kuko ubwo uri kumva nabwo nari naragira nari mfite ubwenge ariko kubera ibitekerezo byinshi nararwaye toroma nibura butayu bwo mu gakoki urabona uzamutse kuri ADPR mu Gatenga yego nari nararwaye toroma ubwo rero nk'umusazi nyine uko ubona yabonaga ari umusazi nari ndi umusazi ubundi kuko ibintu nakoraga mutubunagwa uburyo uri muzima kandi ya kubera inzara waburya ariko nari ikintu bavandimwe inzara iraryana inzara iraryana kuki utakomeje kurisha se nibuze ko aribyo bifite cyangwa ngo ujye nk'ahantu ubone amashu na dodo hekenye n'intoryi mbo ubwo uri kumva ibyo byose narabiriye uko yaba dodo n'ibishishwa by'ibitoki byose narahiraga cyambere numvaga ko nahaga wageze n'igihe nabyo urabibura nyine utangira kwadukira byose narahiye ubundi namenye kurya ariko ubwo uri kumva natunzwe n'ibyo bintu
ya hari umuntu uje ukunda kumbwira hano mba nabutanze akambwira ati se ahantu wabaye hose n'abantu nta n'umuntu wagufasha ariko burya njye nari ndi njyenyine kandi nta muntu warunze ikindi ni ikintu cyari kuba cyava ati mfite indangamuntu mfite aho mbarizwa kandi burya nanone iyo uri mu ishuri iyo Yesu yafunze nawe afungura uraje rero wisanga mu gakoki nisanga mu gakoki hano mu butayu numbaze ngo nageze ute ni Imana yanyoboyeyo niko nabivuga kuko sinarinza aho ndi kujya ibaze uvuye ku gisengeze Nyabugogo urakomeje uje Kicukiro ya ndabyibuka nubwo narindi nabaye nk'umuntu hari ni hari ubuvumo narindi hano Nyabugogo bw'ubunuze hano mu kiraro najya mbona abantu bari gutunga nk'ibifiti bari gutunga bagira nkabona bari gukamera nk'ibyo ndi kubona imbere nyine ariko sinabimenya ya ubwo rero babikamiye ndakomeza bakaza kabigutunga ndabyibuka rimwe ari abantu babikameye uba mu buvumo n'ahantu mu kiraro hano Nyabugogo barabikamera bamaze kubikamera ko nyine sinari nzi ibyo ari byo batakuvugishije se mbo nago none se ubu wari uramvugisha nakuvugisha kandi meze nk'umusazi baravugaga ariko sinavugaga ibintu bisobanutse nyine kubera ko nari nararwaye toromo ya cyandengaga n'ukurira nyine ubwo rero ndakomeza ndigendera ubundi nari ndi umusazi ku buryo nawe iyo usanga ku muhanda ntabwo wari gutinyuka kuntwara ko nari nimereye nk'umusazi nyine nyamara ubizi neza ko atari abadayimoni urwaye ahubwo ari toromo nari ndi muzima mfite n'ubwenge ariko kubera kubura aho ubarizwa n'aho ujya nyine nibyo byatumye mera nkarwara toromo nise waje kuba umuntu muzima gute ya nageze muri ubwo butayu guri kumva muri ubwo butayu nsanga n'abantu basenga wewe wari urabyibagiwe abanyabutayu bataba babimenya nsanga iryo shyamba nyine barisengeramo bari sengeye mu rukumva ntabwo nasengeye mu bantu burya hari abantu b'Imana berekwa njya ahantu rero mu buvumo kuko hari hari ishyamba ubu ngubu nta shyamba rigihe hari barahakoze hasigaye hanubatse yego njya mu ishyamba njya ahantu mu buvumo hari ubuvumo mbuteberamo bari gusenga ngo hari gurupe yari yaturutse mu Gatenga iri gusenga harimo umuyobozi wabo wari ubarimo araza aravuga ati nyamara muri iri shyamba Imana inyeretse umwana w'umukobwa uri muri iri shyamba ariko namushatse namubuze ndi kumva icyerekezo arimo Imana ikumbwa ko ari umuntu udasanzwe muri iri shyamba ishyamba bararizenguruka rero nibwo yanguye agiye mu buvumo abaratabaje ati muze murebe mbo amvugishije ubwo urukumva nari nzi kuvuga ariko nirwariye nyine toroma nari niyambariye n'ishashi ivamo isukari nta myenda nambaye nibwo rero yavuze ati umeze ute mbo ngiramo gutinya ndabati meze neza nkajya asubiza ibintu nyine bidasobanutse nk'umuntu w'umusazi ugaragara nk'umusazi ati se wageze hano gute ndabwa ati ni gutyo nyine yaturuka he nuruka igisenyi wanyu ni he simazi mama wawe ninde simuzi mbo indangamuntu sinayo nzi bamwe ati nyine abarokore ati uyu ni umusazi reka kumubaza byinshi nga aravuga ati ntabwo ari umusazi reka tumubaze neza ababyeyi bararira ahantu naburiye rero ko banjyana nuko nabuze aho mbarizwa nyine muri uyu mujyi wa Kigali hihagazeho ntabwo wacumbikira umuntu udafite aderesi ikintu bankoreye rero ni ukujya banzanira ibiryo bakameraho hariya rero ku musozi nibwo banyambitse bakajya banzanira imyenda ndabyibuka ko umuntu wa mbere wagiye kungurira yanzaniye gereserine n'irindazi noneho gereserine ngo niyo koga igihe nogeye nisige njye rero ngira ngo nirindazi na je mpita mfata gereserine n'irindazi ndarya ubwo rero ubuzima bari burebure ariko dushimye Yesu uhita unyerera mu nda nicyo kintu cya mbere gihita kibaho umva ntabwo byoroshye gereserine ni mbi ariko narabiriye nawe urabizi ukuntu ari mbi gereserine ni mbi gereserine ni mbi ariko nyine nabiriye nabizi ni kaka gereserine k'umutuku
kakandi kaba kasa nk'umutuku hari akumutuku n'umweru kamwe kumutuku gasa nakaji koko ka beterave ubwo barama yaraje araseka cyakora ararira ati nakuzana amavuta none wanyweye nanyweye undanzanira ibi umuceri umuceri ndarya ariko niba ari ikintu gikomeye mbira bankurikiye umuntu w'inzara nagusura nukamuyifoke ifoke nago yaguhaza itumutahaga yanzaniye ifoke kandi sindi umusirimu maze imyaka mfite inzara y'imyaka 5 ubwo se wende anzaniye ifoke na ariko narariye narisha ifoke ngabona nibiri kuza nabona arebye yiryanga kubitama ikiganza nkarya nabona yongeye kundeba mbese narishije ifoke n'intoki none narambwa ate se kuko warishije nawe yambonye araceceka kandi ikindi umuntu nagusura yarazahaye niba ufite wenda n'isahani nini wimuha kuri sede kuko sede niyamuhaza shaka rwa rusorori rwiza ushake n'ikirushe mukirire hari umubwiye ati hari turimo ndimo mu kikoni kuko nuhaba nabyarye aho kuratuma inzara imwica ariko nugenda arabirye urasanga yanabimaze ya nibwo biryo bwiza rero bwo kuzanzamura umuntu yari tekinike y'umuntu ufite experience mu gusonza n'ukuri aho mu butayu wahamaze igihe kingana iki mbo mu butayu kubera ko nari meze nk'umusazi nago nakurikiranya amezi ariko na nahereye aho na noneho nangiye kuzana ka noneho bwa bwenge butangiye gukora maze kurya maze kumenya kwa y'umuntu yari ubwenge buraza ya cyora ko naramazemo nk'amezi abiri ubwo bwa mbere njyamo nago mbiza amezi naba namaze kukusi nabaraga amezi sinavaga tumusurije nta bwenge bwari buharere gatuye tuvugisha ukuri iyo wo inzara yageze mu bwonko ubwenge burahunga ureba abantu mu batanu kandi ari umuntu umwe ugiye guhura nawe inzara iraryama njya nkunda gutanga ubuhamya bw'abati rero niba Imana arakuri yarakugaburiye wime nibirya kugira ngo bimene uzayipakire mu mufuko ujye ubizanira ama marine kuko niba ari ikintu kiri umuntu wari imituba akarya imyurogotwe niyo mpamvu burya kwa kubyumva cyane nanjye ubivuga mba numva mfite ubwoba kandi narabibayemo birakomeye cyane biteye ubwoba mama rero ubuhamya ni bwinshi ntituragera aho gushaka ariko reka tuhasimbuke dusimbukire muri ubwo butayu tuzasohokora mu butayu hari igihe watanze ubuhamya hari ntabwo mbizi nyuma mu itangazamakuru azamo umuntu avuga ngo urabeshya ibyo bintu urabizi njya ndabizi cyane avuga ko ari mama wawe yabyaye yakubyaye n'ibiki uwo muntu ni wahe byabyagenze gute ese koko kugeza uyu munsi ntabwo uzi ngo uvuka mu iyi ntara mu Rwanda cyangwa ushobora kutanavuka mu Rwanda murakoze cyane reka mubwire nago ngiye ko ngana gutya na nabeshya igihugu ni nko kubeshya igihugu kandi nge sinakwicara ngo mara amasaha 5 ndi kuvuga ubuhamya butari bwo ukuri kwanjye kuri ku mutima nago ababyeyi banye mbazi uriya mubyeyi mumbajije ni we mubyeyi wandeze niwe watubwira gukuba mu kigo wanyweye mu kigo kipfubyuriye noneho tubana nabi hari icyo kiganiro mbwiye cyasotse ku kinyamakuru bita Filimagisi Afirimagisi nibo bansanze nari niye mu gakoki ubwo nari maze kubyara abana babiri bana n'umugabo nabanje kugitanga ku kinyamakuru Afirimagisi irakibona icyo kiganiro irambwiye ati reka tugusure baransura barampamagara barambwiye ati rero dushaka kugenda tukajya kubaza impamvu abantu batarakomantera ati mujye kubaza impamvu banza gutanga igice cya mbere cy'ubuhamya kuko mbere uri kubona amarira yarashize kubera ko Yesu agenda abikora mura n'abantu bamumuriza mbere narabutangaga ngo mvuye umubyeyi atazamubabarira ariko buryo kugenda ukorera Imana Imana igenda ivuga ngo babarire ubwo rero nanga igice cya mbere abantu baravuga ati rero uyu mubyeyi yababaje uyu mwana ari no kurira uko aracyafite igikomere mugende mumubaza impamvu yamukomerekeje impamvu yamukoreye ibyo bintu byose ngira ngo rero jyewe sinari nzi ko uwo mubyeyi wenda yamemukira akaba yanyangiriza ubuhamya mbo none abanyamakuru barampamagara ati turashaka gukorana nawe ikiganiro ndavuga ati nta kibazo ndamba ubuhamya igice cya mbere baragikunda
noneho bateye komanta ati mugomba kuzajya kuri uwo mubyeyi gukumva umubyeyi navuyeyo ndi umukobwa ngiye gusubirayo naherukagayo ngiye kumwaka imyirondoro y'indangamuntu kugira ngo basabashe kumfasha abe yanamagarikira we ndavuga ati ndamuzi kugira ngo banyandikire indangamuntu arambwira ati ntago nigeze nkubyara ubwo rero mvayo nabuze naho mbarizwa kubera ko n'indangamuntu ufite iri ku mugereka w'igihugu kwa kundi ushyiramo akaza abantu aho uvuka naho ukomoka njye hiyizira umurenge wa Gahanga wenyine bo ubwo mvuye ndi umukobwa mvayo nyine nabo ubwo rukumva yaramaze kunyihakana burundu katanzi none ngiye gusubirayo ndi umumama namutumiye mukwe bwanjye ndamuhamagara n'umugabo wanjye namuhamagaye turi kumwe niyo mpamvu buriya iyo nza kubeshya n'umugabo turi kumwe aba yaranyanze kuko ntabwo tuba turi kumwe kuko ubwo buhamya burakomeye guhisha umugabo ngo nta muryango ufite nyuma kongera akabona umuryango ntabwo byoroshye ndamuhamagara ndamubwira ati se ko nzakora ubukwe bimeze bite naguzanahira ubukwe nk'umuntu wandeze ikintu yacuje yaramwe ngo sinigeze nkubyara kandi nakubwiye ko natakubyaye ntabwo rero nataha ubukwe bw'umwana natabyaye kandi sinigeze nkurera mbo ubwo ubukwe ubwo urikumva nyine gukora ubukwe nabuze aho mpagurukira uzi ko umugeni agira ahagurukira mpagurukira ku rusengero rwacu niho batsezeraniye ubwo navuye aho turepete umugabo wanjye yavuye aho batepetera nanjye mva mwa pasiteri tujya mu rusengero uri kumva mbese mu rugo ni ku rusengero bo uriya mubyeyi rero afirimagisi tujyayo ndabyibuka twageze saa 12 n'indi minota mu kigo cy'ipfubyi aho navugaga mbere navugaga ko ari imudendi ariko naramenya ikigaho kiri muri birenga za kibungo mbo mvuga mu mudende noneho afirimagisi tugera imudende dusanga imudende ikigo cyarasenyutse ariko babaza abaho basanga narimo basanze narimo kubera ko icyo kigo nacyo nigeze mbamo nari narakitiranyije noneho basanze narimo ubwo urikumva twageze muri kabumba saa 12 barajya gufata ikindi kiganiro igisenyi mbo uwo mubyeyi urikumva nitwigeze tunamuhamagara ngo tumubwire ngo turaza narabuze ati se muhamagare ndebe nimero muhamagare mutumuteguze ko turajya kumusura barambwira ati icyangombwa si ukumuhamagara turamutungura kuko tushobora kumuhamagara ni muri cya gihe bagiraga gitumo ego dushobora kumuhamagara akagenda agatoroka tumwihorere tugenda tumutunguye twageze saa 12 abantu baramubwira ati rero Chantal araje kandi azanye n'abanyamakuru uriya mubyeyi baraza ati rero banza baje kumfunga ubwo we niko yasatekereza haravata umuntu utamumagaye ngo aneguze kandi twatandukanye nabi banza hari ikintu baje kunkorera kibi baje kumfunga nibwo rero twageze iwe byahise bigaragara ko turiwe mu mbuga bamubabujije ati se uyu mwana umuzi uramuzi ati ndamuzi ati se uyu mwana akatanga gutya na gutya umubyeyi ahita avuga ngo yarambyaye mbo mu by'ukuri amaze kuvuga ngo yarambyaye njye urikumva nahise ngwa mu kantu kuko njye nari nzi ko wenda nubwo twabanye nabi ko ubuhamya bwanjye atatinya kubutanga atavuga yarambyaye amaze kumbyara abanyamakuru bahita bati rero wowe icya mbere ni uko umubyeyi yavuze ko yakubyaye haguruka muhoberane nyihaguruka nyiterura umwana wa mubyeyi abanguyemo baramubeye amaze kumobera abasomye umwana abaravuze ati umwuzukuru wanjye ubwo baba baraje batabandika ati ADPR umurokore yatuboye ubuhamya niba ari ikintu cyankomerekeje ya namwe nuko nasanze musenga nese mvuga ati sinzongera gutanga ubuhamya ndabirahira ariko nyine Yesu ni Yesu nyine mbo mura n'igikomere bantu baranyanga uri umutubuzi uri umubeshyi no mu itorero nasezeraniyeho mbambaye njya nyuma y'itorero mura n'igikomere sigarana n'umugabo njyewe n'umugabo n'abana banjye ya hakaba bamugaga ati mama Rine twabonye harimo ikomera shikama ya nyine byabaye nabe urikumva byabaye nabe ubanga umukecuru n'umuhanga mu gukina theatre nago byoroshye gusa reka mvuga aka kantu nago nakucera imbere yanyu ndi kuvubeshya ubuhanga none se kuki utashingiye kuri ibyo nyine noneho ngo umwaka ibikwiriye umwana umubyeyi agomba guha umwana mbo urakoze cyane ubwo urikumva abanyamakuru barahushuye ya muri abanyamakuru beza ariko hari n'abanyamakuru babi
kuko bamfashe inkuru sinisobanura umubyeyi nyina ndushijwe bo baravuga tugomba gusaba imbabazi kandi igikurikiye uzajye kurega nyine ngo bagufashe niba wumva harimo ikibazo uzajye kurega mbese ni nko kunyicira ubuhamya ya erega niyo yaba umubyeyi wanjye reka mbivuge kuba umubyeyi wanjye nagasebeje niyo yaba atandamye ibirenge niyo yaba ahengamye iminwa kuko nanjye umugabo wanjye yabonye deresi uyu mubyeyi wanyitambitse kandi umubyeyi wanjye nzi yuko njyewe yandeze mu kigo cy'ipfubyi kandi nawe na nyuma yaragarutse ntabwo byarangiriye aho buryo gusenga ni ugusenga yaragarutse ajya ku kindi kinyamakuru nyine avuga ko ibyo yavuze ari ubwoba ya asaba n'imbabazi nyine ntabwo byoroshye reka dusubikire aha iki gice cy'ubuhamya ikindi imana iduhicira inzira tugisubukure negira ngo n'ubundi dusoze dusenga ariko kireka niba hari ubutumwa wumva buri ku mutima utava imbere ya kamera utavuze mbere yuko tuzagaruka dusubukura igice cya kabiri ya murakoze cyane ya buriya aba ari byiza umuntu ubicaye imbere ni wa wundi ujya utanga ubuhamya mvugane n'abantu batera komanteri zikomeretsa kuko barahari umuntu yabona umuntu ari kuvuga imbaraga z'imana akaba yamuca intege ati zibaho twarabimenye ati cyangwa ati twika ya ntago ndi gutwika imana ifite imbaraga kandi ikindi umuntu wagira ikibazo cyangwa se cyo kuba yambaza nabyo byashoboka yancakira kuri izi nimero 0788 4 6 8 5 8 6 3 5 ya yambaza ahatasobanukiwe aho kugira ngo mukomeretse ahuko mukabazanyira ubwite kandi umuntu wabanzi ya harahanzi ya akabanzi akaba ari kuvuga ati wenda ari gutwika ikimenyetso ni iki witera komantere unuka ahuko tera komantere uvuga ati nukuri wanyu ndahazi kuko byamfasha kandi nanjye harantu byangeza saa murakoze kandi Imana ibahe umugisha dusenge ya uri data wa twese uri umurengezi mwiza uri El Shaddai Imana itinda kurakara narindi kuvuga gukomera kwawe narindi kuvuga gukora kwawe uri Imana ikura kure kandi uzura mwami Imana ibyapfuye ni wowe Imana imwe rukumbi ni wowe uvuga ijambo bikemera turagushimye ko wabanye natwe nuhimbazwe Yesu ni wa mubyeyi wakuye kure senge iki kiganiro cyanjye abazacyumva kizagiraho kibakura kigire naho kibageza bumve kuri Imana ifite imbaraga kandi bumve kuri Imana ivuga bikaba bategeka bigakomera komeza kubana n'ubwoko bwawe kandi natwe ukomeze kutwambika imbaraga kuko uri Uwiteka naba ari twebwa ku izina ryawe ryamamare tatuje n'utuze ni mu izina rya Yesu Amen, amen.